ntabwo ari jyewe nikabyifuza yavuze ati biragaragara ko ikipe duhanganye yitwa Arsenal nizarekura ntizanatsindwa ati rero ibyo ni turifuza ko nta mukino numwe natwe tuzigera dutakaza turashaka gukina imikino yose pepati kubijyanye n'izindi niyunza bakinyi na bose bameze neza ati Foden utari wagaragaye ubwo bakinaga na n'ikipe ya Nottingham Forest ati yakoze imyitozo ameze neza Kevin De Bruyne ameze neza Rodrigo ameze neza turiteguye ati tuzaba turi mu rugo imbere y'abafana ati ntibigoye ntibyoroshye muri kino cyumweru ati biraza kureba selection bisaba kureba ninde witeguye kurusha undi muri iyi mikino uwo ni pepo zaba wakiriye umukino yavuze ati sinshaka igitutu cyo gutekereza ko umukino tutarakina ukurikiyeho ahubwo tugomba kuri ubu turi ku mukino wa Wolverhampton ninde witeguye kurusha ubundi tugomba kuba beza kurusha uko twari turi kuri Nottingham Forest kugira ngo dushobore gutsinda umukino kuko ikipe tugiye gukina ni nziza kurusha izo dutambutse gukina nazo ngone ni Pepe Guardiola yitwa Garionir yavuze ati cyambere Jean-Louis Berglad Pedro Neto and Santiago Bueno bari available no kuba aba bakinyi bazabanza mu muri 11 Mario Rimina is back ati yaragiza kanoke atari ko ati azaba hari baramubwira ati wari watsinze Man City bitego biri kuri kimwe ati utekereza kubisubiramo ku kibuga byoroshye ati icyo giye twa ati arabakinyi benshi tudafite ati nka Craig Dawson atugo duheruka gukina na Man City ati nabandi bagiye batandukanye atari ko ntekereza ko inyuma ya haribwo twabaye beza kurusha uko twari tumeze dukina nabo ati uyu munsi turi ikipe ifite ibyirwanira munyamakuru yamubaje ati se probably uvugishije ukuri waba warigeze uganira n'abantu bo muri Arsenal bagushyigikiye kuzabukina uyu mukino yavuze ati no atari ko dufite icyo duhatanira nka ekipe ya Wolverhampton gifite impamvu zacu bwite tugomba gutrainga kuba closed perfect kugiye kuba beza kuri uyu mukino kubera ko amanota 3 hari icyo yaduhindurira izaba ari massive game for us ari cyo Wolverhampton yakora ku kibuga cy'Etihad Benjamin gukora no kuvuga yakizakina zaba yakoze se aya wawumvise wipijijije umvise wipijije nigitegerejweho se izataka bayatake hanyuma tizaba yakoze yagaruye umwe makinyi beza bafashe batsinze Man City witwa Pedro Neto useka se nehitsinze icyo Wolverhampton cyose yakora kwa Etihad kititari gutsindwa kwaba ari ugutungurana nkuko abikoze muri next oya bera bya muri next byo byari bigishoboka rega hari igiye rega nkwereke champion y'ubwongereza hari imikino biba bigishoboka mikino 10 ya mbere 15 ya mbere bikivanze ikipe bayifatirana ukayikubita cyane ko n'imibare ntiba ari myinshi hano turimo turabara ko City kitwa gutakazo cyose yagira yabivuze ati murakoze cyane ntago nari nishowe no mwaka mwigendere nkuko narise nayo biyibayeho byabaye yemeye cyaha kirikari itarajya no mu rukiko ira mikino muri faza re babishoboka ko ikipe wayitsinda kuko ndese West Ham yatsinze Arsenal bingahe faza
2-0 Returu byari bingahe? 6 Urakoze. Iriya mikino, iriya mikino yo muri fazari. Wovuze ishobora kubikora. Ariko City irabizi, ibizi kuruta n'izindi kipe zose. Uko batware igikombe kuko irashaka icya kane. Igikombe cya Premier League gifitwe na City, niba wowe ufite agatuza jya kukiyambura. Arsenal yakuye amanota 4 kuri City. Ntigeze itsindwa na City. Ntigeze itsindwa n'ikipe nimwe muri top 6. City yaratsinzwe kwa Aston Villa nteka kare no mu kwezi kumwe natsinzwemo n'ikipe ya Arsenal. Ariko still ubu ngwa Arsenal iko bariti mwoka byaramwe furamo mwoka byaramwe Tottenham nubwo turabanze mu byirengagize mwoka byaramwe Wolves byibura mwikamate nimushaka mutega imigongo ariko byibura mubone byibura duro kuri City kandi byo ya Arsenal yananiye gutega umugongo imbere ya Aston Villa iyo bigeze aho bisaba abandi rero uratuza ugakora ibyo ukavuga ati imana nibi dukunda yakongera ikatugarura ariko wovuze icyo wakora kitari gutsindwa imbere ya City ko City uribaza ngo kugutsindwa mu rugo ryari se ko gutsindwa muri champion ryari icyo wakora kitari gutsindwa yabitungu isi yose ikipe zabikora siyo mwakekaga nihe bizaba se kuriyo Guardiola kuriyo Guardiola niko kubona 12 kuri 12 ami igikombe cyakane yavuyemo muri Champions League Ikibazo cya Guardiola nuko ari abibara mu manota atabibara ku makipe bazaho. Abaraga 12 ari imbere. Ni amanota 12 ubundi twari igikoro. No hantu bibera igitangaza. Guardiola we yari kubara ntabwo abarango nzakina ngo na Tottenham ngo noneho ngo nzakina na West Ham ngo na Fulham ngo na Wolves oya. Bongo Guardiola re bakavuga ati kugira ngo ntware Premier League enye zikurikirana iyi championa nzana yivemo nyishizeho andi mateka atazakorwa n'undi muntu wenda bazayakora nta wamenye ati nkenewe we icyo yicarara barakavuga toke 12 points nkeneye amanota 12 ngo nkenebe champion uwabitwaye byinshi yabitwaye ari bitatu igiye gishize ibyo bibaye ni kinini njewe nakora iki hano abantu bazajya bahora bavuga bati Pep yarahanyuze akavuga ati nkeneye amanota 12 ntiyitaye ngo yafite ni West Ham ntiyitaye yafite ni oya wari kubara ngo ni 12 ukwaza kuyashaka ni mu buryo bumwe arakwataga muri amanota 12 waruvuza urimo ukazana gatuza akamena muri amanota 12 fura murimo gashyire hano akamena muri 12 Tottenham murimo yawe yawe kicyaragi aya hakirimo Tottenham ni iki cyaragiye akeneye 12 12 ugaza abagize angahe Samiri 9 na ubafite angahe icyo kibazo cya Pep Guardiola abandi bari kubara ngo urumva ngo nzajya kwa Bournemouth ubafite amanota 79 azafite 9 rimwe aragaruka ati jewe nkeneye angahe ngo ntware igikombe icyo ngicyo ikipe ziyafite nize Arsenal yakoze amakosa yawe none yarangiza ikajya kuyashaka kandi ajya kuyashaka mu buryo bumwe ni utinyira Guardiola Arsenal yakoze amakosa mu kino cya Aston Villa ni yemere rero City nkuko Ben ari kuvuga Pep ajya bara 12 kuko we ayabonye yayitwara ariko icyenda Arsenal sigeze gukorera ishobora kubona bikaba imfabusa ubase neza afite 8 n'icyenda cyane City afite 9 rimwe Nshobora kuzana ranya film ishobora kurangira gutyo rwose. Mitegure amarakrete uko muzakoropa marira mu gihe. Oya, abantu babaye intimbe. Nshobora cyari. Muzakoropa mu ruhe. Abantu babaye intimbe. Fadi yaransekeje kwa gatandatu. Kwa gatatu. Kwa kabiri ngo Prazo. Ngo Prazo yibatse akabari mu bitaro. Marembo y'ibitaro. Marembo y'ibitaro. Ngo atekerejeho ngo abafana ba Arsenal. Ngo no kugira ngo uwo mutima uzajya ufata abajya bahita bamushyira kuri bomboni. Ako nta bandi bafata atari aba Arsenal. Aba fana ba Arsenal iraha barariye. Ni sawa. Barariye. Ni ntimba rega barakomeye. Ino myaka ibiri umufana wa Arsenal ariyira. Ubundi igikombe kizaba cyiza. Ubundi rega ikibazo ni. Harabanza akabira aho urabanza ukishima. Noneho irahari utatwa igikombe. Oya werindi none se ubure kamaze akavana bakiyuvu ngo ubucezwa ko bose barapfuye barashize oya banza abantu zo twabikombe nago bafana igikombe kiraza nibyo kiba kije bya abareyo bagitwaye kanga esaperi bonye bari iziseze byiri zishize ni iyi bayibaze ko cyagiye ingenda barako cyagiye kuko City ikeneye 12 rega ari gese neza izajya na wote urumva n'ibyo kwa 12 ikeneye Arsenal ikendera yafite yarazikubise ngibyo bitandatu ngibyo bingana
babiri ino. Sheffield imanukanye 11. Imare myinshi cyane. Ariko ibitego Arsenal ruja ziti yabitsinze Sheffield. Agaba Arsenal twa gikombe kubitego bafata gace gatuhageza Sheffield. Agapira keza. Utabaye umubyeyi hanga twa nagare yitsinze byinshi kuko ni kase yatsinze Sheffield 15. Abakinyi kabiza uvuga uti we bakinyi beza. Insinzi nyinshi nziza. Izihe? Samiri kamubwira ikintu cyo kuvuga ko abantu bishimara batwara ibikombe ushatse kwako imyaka yose 10 muri champion aba bitsinze imwe gutwara igikombe Ben aba bitsinze imwe yitwa gutwara igikombe gute se iyo tatwaye igikombe n'inyishyo gizo nyinshi zigwi igikombe wafara ari bapfura amazi imyaka 5 batabaho umufana yaro turi kwibaza 12 ko tubonye kashoka 9 ryo nambaye n'ubusa hejo 9 risarari zayabona harimo na OT OT sari nti ani agende sano bwambaye batsindiye ahano banira igika kuri nota ariko nuzo ari bapo ntiyatsinde na City na Liverpool nti zose zatsinda Arsenal ubwo muvuze ko match wa Southampton ntiyanarizika oya izindi zose tuzaturi kumwe hano nta nimwe tuzanariza ariko niko twari kipe nanarizika kandi zose tuzatubwira niza Tottenham niza Fulham niza izatsinda City zabitunga City ihora iri favori ku ikipe yose bahura ariko bizaba urumva zayatakaza City ayatakaza ariko se Guardiola rega nikeneye gutakaza meshi kugira ngo Arsenal bigire none Guardiola se rudiga seze ari ayatakaza ariko ikintu gihari ikintu gihari ntabiri ikinyuro yayatakaza icyo gihe nimero ayatakaza City izi match zose zigenda iri favori kimwe na Arsenal zayatakaza aya makipe ukore yagiye uzabugiye cyo gukina imikino ari favori kugeza ubagaza je injira muri sale nk'intare dutegereje gasohoka mu wenda nk'injango ariko azagiye injira mahabwa amahirwe Ayibutse ko City iri gushaka amanota 12 itwara igikombe. Arsenal gashaka ngahe itegereje. Yitaye ku ikipe ziyafite City ntago biyireba. Ubu uri kumanuka. Ubu uri kugishaka. Ubu uri gushaka gufasha. Ube wipanze akazi iragukubita. City ifite abakinnyi bakomeye ku rwego rw'uko nta kipe y'umupira w'amaguru kuri nosi. Maze mekinyo nyinshi zatakaza mu championnat. Ndako byaba byagenze bite kugira ngo kiretse football itari iminota 90. Ariko kugira ngo bikunde ibyo bintu ndi kukubwira. Uzi ikintu bisaba? Birasaba ngo amategeko ararahindutse. Gutese bica abantu zivuga ngo City uhawe iminota 30 niba utarakigezamo match irarangiye kuko wayitsinze bitatu umukino ukiri iminota 90 binura birya wowe binura birya hanyuma umutima ukimvira ko bateka hazatakaza arayipanga Pep Guardiola ukabona umuri mukinnyi wese ahagaze Bagarana. Na Jeremy Dokuse. Yagiye yo Jeremy Doku byanza mukuramo. Akaza n'ugishyiramo afite Haaland arahagarara. Mu kibuga cy'umupira maguru uribaza ngo Haaland arahagarara he kugeza ubwira izamu ndirinda ntagishyiremo. Aho Rudiger arahagaze. Nihe birakunda. Aho Rudiger arahagaze. Oya none se Rudiger ari mu Bwongereza. Nanone City yego tuba kureba kuri ambition tuka. Ubundi hari umuntu agira ubwoba kuri City. Gusa hari ukuntu umupira nawo ugize ugashyiramo aka iza hari ahantu. Nyine se ngura abantu wa muntu. Urumva ahantu umuntu agira ubwoba kuri City cyase wanatekereza ko nyine ibyo bintu ushaka kubyitekereza byihorera nuko izi iyi mikino nkingi isubwambere uhe nayo. Isezo nkesha tuyabyaye bagaho. Umukino wa mikagenda kubita ama equipe. Ariko n'ujya kureba mu byukuri City iyo myaka ni uyu munsi. Something change ko wanagara kanu kayindutsemo gatoya kajya ine mu guhagarara muri defense gashobora no kuzayikora ko yahindutse ariko ikaba kiri ya mbere nuko izindi zitaragera ku rwego rwayo rega umuntu ashaka kuba afite 1500 akanywera 25 n'ese nayo ukora 25 wanywera 25 uravuga ngo ko icyo utayanywera yose uramutse suya korera uyu munsi n'ejo uzongera ukayakorera yagora kubuza be iki gitumye mbivuga City muri iminsi munsi yaho makanywera akanywera 3 akaba afite 3 akanywera 5 City afite imibare itasa nk'iyo icuro tubaye mu City impamvu tuvuga ko yahindutse nuko idafite ije mu mibare yugiye imibare mu mibare yayo byagiye kugenda na sezishije ubona ari aga fresh kagenda kamanuka kamanuka abeni ubitego baziganya bingahe oya icyo mbaza reka mbabaze ariko nemera kare sinari muri chance ifite ni ibitego irimo ariko se chance zifite gute atari irushwa amanota Eh? Ishanze fite ni yirutswa manuka. Nganyije ko bishoboka. Ahumba rero nawe. City mu ngango yarahindutse. Reka mbyemere ko yahindutse. Iri hano gute? I pronounce. Yagitwaye ntagitwaye. Yaragitwaye. Urakoze. Reka tugaruka niko kantu mumbwira muri iyi mikino zisigaje mu predicting umukino ku mukino. Ukunda prediction kandi tarani se mwatanze. Kandi reka twanabirangije. Subiza prediction wiki iri kuvunika. Reka aya masegonda ya. Ngaho.
gasaro mbega saro itegerize kamanzi izi ntebe nameza kuri byiza cyane we ni wowe wabikoze cyangwa ikwari ngira kuva aho naguriye smartphone ya MTN Kosora Plus gahunda nukwiconnecta njya kuri Google na Pinterest nkamanura design zigezweho nkazikora nga posting ubundi abakiriya bakisuka koko yewe nushaka gukora komandi ayi matire wafahari bisuko hereza amafoto kuri WhatsApp se yego pe ariko se ko mboni ya phone ari touch ikabina afite amafoto meza ubwo ntikosha MTN Kosora Plus ni smartphone ya 4G dasondetse igura amafaranga 2020 gusa iyo uyiguze kandi uhabwa banda y'ukwezi iguha jike imwe buri munsi iminota ijana yo guhamagara imirongo yose ndetse na SMS ijana ku mafaranga 1000 gusa kanisha miri ya MTN rikwegereye wigurire smartphone ya MTN Kosora Plus maze ukande akanyenyeri 3.5 akanyenyeri 1 akanyerekana urwego wikonekta utisondetse